Yabanje. Reka tujye muri Rayon Sport. Twegere ma clubs rero. Muri Rayon Sport, mu cyumweru cyashize twagiye tugaruka ku bijyanye n'iyi kipe, ko yifuzaga gutandukana n'umutoza Afahmia Lotfi, ariko bikagenda bigorana bitewe n'impamvu zitandukanye, cyane cyane zishingira ku mafaranga, ariko nanone zikanashingira ko Tadeyo atashakaga gufata icyemezo hari wenyine, yashatse kuganira n'impande zitandukanye bireba, zirimo abo bayoborana. Twababwiye ko inama ya mbere yabahuje niba twavuga ngo yemeje ko umutoza bamwirukana, ariko n'ubundi bikomeza kuba mu maboko ya Tadeyo. Urumva ibyo twarabibabwiye, tubabwira ko hari hategerejwe ko umutoza cyangwa se abayobozi baganira n'umutoza ku bijyanye n'icyakorwa kugira ngo batandukane mu mahoro. Ubwo rero ku munsi w'ejo ubu buyobozi bwahuye n'umutoza, ubuyobozi bubwira umutoza ko bifuza ko batandukana, ndetse yewe bakavuga bati: "Mu gutandukana turagira ibyo tuguha." Oya, byanditse muri contrat, nakubwiye ko Hanyuma dutandukane article ya mu mahoro. 5 ivuga ko Oya, hari ibyo bo bifuzaga, ndavuga hari bo proposal. Proposal batagendeye kuri contrat. Bamubwira proposal. Nyine mu mahoro baramubwira ati: "Rero mutoza, dore ABCD." Nk'uko cyagiye bari baganiye bakabona ko umusaruro ari nkene, baravuga bati: "Igihe kirageze ngo dutandukane, kandi turabona dukwiriye kuguha ukwezi kumwe kukuguhemba, ndetse tukagukabukira n'ukundi kw'imperekeza." Ubwo bikaba bigize gute? Bibaye amezi 2. Umutoza aravuga ati: "Shwe shwe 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 shwe, muramenye, muramenye, ndaka gira nsi amafaranga nkaba nayemera, wallahi sinshobora kuyemera." Yashakaga bamuporopozaga iki? Ukwezi kumwe kukumuhemba, bakamuha n'ukundi. Nyine bafitiyemo ukwezi kumwe, bakamuha n'ukundi, bakaba babiri. Bakaba babiri, akagenda. Atayigendera. Umutoza ati: "Inna lillahi la ilaha illallah." Ati: "Wallahi, wallahi siwezi kukubali, sinshobora kubyemera." Aravuga ati: "Mwebwe nimusesengura ingingo ku yindi, murebe ibyo mugomba kunkabukira, hanyuma mubinkabukire, ngewe nigendere, cyane ko ngewe mbona mu by'ukuri nubwo mumfundagiraho ko ari ngewe nyirabayazana w'ibibazo byanyu mufite, ariko ntabwo ari ngewe Ibibazo ni agasigane mufite kandi. ibikinnyi bya nta kigenda, ndetse namwe ubwanyu ntabwo mwumvikana neza." Urumva? Ati: "Ubwo rero nimusome, nimwinjire mu nyandiko, muri contrat, musome agakontaro kanjye nasinye." Urumva mutangaza? Ndabyumva. Ariko burya hakaba ikibazo kivuga ngo hari amasezerano bari basinye bwa mbere akiza yitwa uyu mugabo witwa Lotfi. Lotfi. Amakuru avuga ko ngo yari yemeye gitatu cy'idolari, niba ari na 500. Urumva? Hanyuma iyo contrat arayisinya, ariko nyuma urabizi ko yaje kuzana umwungiriza, kandi akazana umwungiriza utumvikanwaho na Rayon Sport, nabo batamwemeranyaho neza. Ngo hari ukuntu rero baje kongera Baravugurura. Baravugurura, bemeranya ko uwo mutoza azanye bazajya bahembwa icyarimwe hafi miliyoni 5 bose hamwe. Urumva ibyo barabyemeranya. Ubwo rero n'ubundi bose bagomba kwirukananwa, cyangwa se bose birukananwe, kuko byarangiye, nta noneho nta zindi consultation, bamwirukanye rwose bidasubirwaho, nubwo icyete atararishyikirizwa, ariko nako ni nka wowe yarishyikirijwe, ahubwo Rayon Sport niyo itarabipiburiye. Oya, Rayon Sport ni ko lettre yo yari Ariko icyo kwibaza, hari n'umukunzi wacu wigeze kukitubaza, ikibazo kiraza, ni Lotfi. Ntabwo turasoza pfa kandi. Ahangaha koko waragiye, ubwo ikiri buze gukurikiraho. Uretse se gakeya, ariko Reka cyangwa kwandi twirukansa, reka ufite urashobora. Ahangaha abantu benshi nabo Kadete. bari kubyibaza, nyabuneka. Kadete, zanira capati, iki gisambo kiri kwihutisha ikiganiro ngo kirangire kandi tugifite byinshi byo Mbere na mbere, byo kuvuga. Mbere na mbere, kuba Rayon Sport ihagaritse umutoza, njyewe mbona bakwiriye kugenda kuri contrat ye Leonidas, ibyo ivugwamo. Bivugwamo rero bisome, nanjye nze kukubwira ubwo ngubwo. Contrat ye ivuga ko impande zombi mu gihe zishatse gutandukana, gutandukana, atari n'umusaruro muke, Buri wese avuga ati: "Singushaka." Singushaka cyangwa sinshaka. Cyangwa mbonye indi mirimo, nkeneye Ku kugenda. ruhande rw'umutoza, yari yemerewe gutanga amezi 3 muri Rayon Sport mu gihe yabonye undi murimo umuha byiza kuruta ibya Rayon Sport. Sport. Ku ruhande rwa Rayon Sport, Muri kontara yabo ni amezi 3 igomba kumuha, urumva? Ariko rero nubwo Ariko nayo Rayon Sports ishobora ati: "Nta cash dufite direct, tugwaye ku kwezi kumwe kwavugaga Leonidas, sibyo? Tugwaye nuko kwa kabiri kw'imishahara yawe bugiye, niba ari amezi 4 twagombaga kukwishyura, andi 2 tuzayakohereza." Tuzagusangisha iwawe, ariko reka tubanze. Bakandikirana igihe bagomba kuba bayaguhaye. Niba Rayon yakinye Rayon, yari yateguye Rayon Day cyangwa yakinye match ya shampiyona, bakubwira ati: "Tuzakina na APR, twakiriye match, tuzahita tuyabona tuyaguhe." Ariko utarajya kure, reka tubanze twemeranya aka gakontaro. Cyangwa amafaranga ya Nuko ari FIFA. ubukene bugira nabi, aka gakontaro ntacyo gatwaye. Ntacyo yari itwaye. Uracyemera? Miliyoni 5 wihembera umwungeriza. Oya, ni ukuri kw'Imana. Yamwumviza nawe ngo afite kontara, ariko bayavanye muri ayo ngayo. Ni uko tuba dukennye, ariko aka gakontaro ni keza. Leonidas, barangiza icyo kano gakontara k'uyu mugabo Kuko kari keza. mwebwe muri kumva ari menshi, hari uwabyumva kumva ari menshi, ariko ibaze ari nk'ahandi bisaba ko ugomba kumwishyura umwaka wose. Oya, fata nka APR yaza kuba kuri Dariko arashyize Ari ako kantu yuu. APR Baba ikubita baramwirukanye imbangura. kera, baba baramwirukanye bati shi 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 shi. Ati ayo ngayo ni ibintu Aka byoroshye. gakontaro. Oya, n'abapampe bari kumwirukana kiriya gihe kiwe. Nubwo wenda abantu banenga ngo wazanye umutoza, Aya yarakadoze. Uburyo yakadoze niba kameze Prosper neza. ari we wadoze aya Reka masezerano. nimushimire. Ah, kareka. Nimushimire niwe wayidoze. Yarimo. Hey, Ah, mushimire niwe wayidoze. Prosper kandi ari we wishyuye amafaranga. Niwe wishyuye, ariko mushimire niwe Ariko wayidoze. uko byagenda kose, mu by'ukuri aya masezerano atuma nibyo tujya tubwira amakipe, nubwo wenda wanakena, ariko nibuze umutoza nimuvuga muti: "Niba tugiye gutandukana, nzaguha amezi 3 cyangwa se 2," wemere ibyo wakwaffordinga cyangwa se washobora kwishyura mu gihe uzaba utandukanye n'umutoza, kuko narababwiye ngo anytime ikipe iba yatandukana n'umutoza mu buryo bwihuse. Ikipe iyo ari yo yose iba yatandukana n'umutoza mu buryo bwihuse. Ibi ngibi wenda tujya tuvuga, itangazamakuru ryacu, njya numva tuvuga ngo Rayon Sport ngo wari kwihangana, ngo APR wari oya, burya ntibazakubeshye, ikipe iyo ari yo yose isaha n'isaha, igihe runaka, iba yatandukana n'umutoza. Ni ibyo ngibyo. Mabure rero, Mabure nawe yagiye kurega Rayon Sport. Utarayirega iki? Mabure urabizi ko nta licence bamuhaye. Mu kutamuha licence banamuhagaritse, ntabwo akorana n'imyitozo No n'abandi. mu myitozo baramuhagaritse. We iye ngo bamutegetse ko Azajya aza mu amategeko ya gitondo. Rayon Sport aragwira, baramubwira ati: "Jya uza saa 7 wirukanke wikananshura." Ariko ubwo Duhurire mu marembo usohoka. Duhurire mu marembo usohoka. Imana ariko. Urumva, bati kandi imyitozo ugomba kuyikora yose yuzuye. Ahubwo se buriya ntibazamwohereza no gukorera mu bagore? Ngo ni Izo saha si iz'abagore. Kumuyenzaho ko Umva se, ngo aranijyana yewe, ngo ni ukuvuga ngo aranitegera cyangwa se Gufata agafata imodoka imodoka ye. Mabure rero nawe yagiye kurega Rayon Sport ko mu by'ukuri bari kumwicira umwuga, bari kumwicira carrière. Ariko burya ekipe mu gihe guhemba bafite uburenganzira bwo kugushyiriraho umurongo ugenderaho. Noneho urumva bari muri uwo mujyi wa Gakwanda, ariko ngo bakaba bararikandagiye ko Mabure ngo afite iteam muri Libiya, ngo we akavuga ati: "Nimunde kure," ariko akanishyuza n'ibyo bamugomba, ati: "Ntibampe ibyo bangomba, bampe release ritanigendere." Iteam iti: "Ariko hama hamwe sha, hama hamwe, wowe uradutegeka." Ko tuguhemba ugidufitiye amasezerano. Ngo bakaba bacungana nuko amezi 2 adashira kugira ngo atakare release letter. Ferwafa yimuha. Nuko rero nabo bakora. Baracunganwa nawe. Baracunganwa. Bakamuhembamo. Bakaba barayamukubise. Mabure bakamubwira ati: "Mabirisi, genda uzane amafaranga ashatu tuyasangira yo Libya, ntabwo urayarya wenyine gute se?" None se Ferwafa ubu ngubu ikirego yongeye kugisubizamo? Ubu Ferwafa itegereje Ni ubwa umwanzuro. kabiri, kuko ni ubwa kabiri. Bwa mbere bakimukujeyo uwitwa Patrick araza yumvikana nawe na perezida, barumvikana, perezida aramubwira ati: "Uzajya mu myitozo kuwa mbere." Uru ni urucabana, ariko keretse niba arega yuko ibyo agombwa atabihabwa, naho gukina ubuyobozi nibwo uri umukozi. Urumva Uri umukozi. Urumva ko bwa Gakwandi baravuga ati: "Bamwohereze mu bagore." Wowe None se wagize ngo ntibamwoherezeyo kandi akajyayo? Banza wumve. Gakwandi, Mutangazaje. ikibazo ni kimwe. Urakora gutya umukinnyi, sibyo? Ari aho hanze, sibyo? Ubwawe nturi mu kunguka kuko uramuhemba yicaye, sibyo? Nawe Nyine nari ni agahimano. Njye Nawe ikintu wihima. numva, niba Aimable afite deal, ntahare ababwira ati: "Mumpe release letter na 5 millions zanjye nzihare nigendere," sibyo na Leonidas? Nyine buriya nabyo wenda nicyo bashaka, ariko Mu gihe cyangwa se bari bakaba kubara banatekereza yuko ko ari igihe yaba menshi. Cyangwa Mu gihe se bari kubara ko wenda agiye ariko guhabwa kubera menshi. ko njyewe mbona ko Ferwafa. Niwe mucamanza Mabure n'ubundi yari agiye, yari yamaze guhirika Rayon Sport. Ferwafa ikwiriye kuba umugabo, ikavuga ati: "Rayon Sport, mutange miliyoni 5, Mabure muhere release letter agende." Erega icyo gihe Oya. mutangazaje Oya, kwirengagiza ko icyo gihe ntabwo Rayon Oya, Sport yamuhembaga. Icyo gihe cyo ntigishoboka. Ntabwo byakunda icyo ngicyo uri Ku biciro kuvuga. cyo ntibishoboka. Buya ikirego yabushyize barakirotiriye cyarangiye, Uretse se Mabure yabatsinze. ukuntu Ariko bari Ariko kumuhemba, ubwo bwumvikane bamuha buri bakoranye imbere ya Ferwafa, urumva ntabwo babwubahirije. Iyo Mwego muhora muhita akanama gahora iyo kicara, mugiye kuburana mugatesha rero, iyo mugiye kuburana ikirego cya mbere Mwaragikuyeyo. bundi bushya. Ikirego cyawe bushya kandi mukizi. Kuko gitandukanye n'icya mbere. Mukizi. Oya, Ferwafa, Rayon Sport Umva se, iratesha umukinnyi ikirego umwanya. Mabure yajyanye muri Ferwafa cy'ejo bundi gitandukanye n'icya mbere. Icyo yaregaga ni uko watahembwaga. Itahembwaga. Urumva, baramwimye na release letter ngo Na release yigendere. letter. Icyo gihe baramugarura, bamwima release Ariko letter. nta Ariko ni licence umukozi. ubu nta None ubu licence. icyo ari kurega, Nta licence, kutagira licence ntabwo ntibimukuraho ko ari ikipe umukinnyi wa avantage za Rayon Sport zo kumutwara mu myitozo ntikizimuha, sibyo? Wabyemera Leonidas? Amasaha yo gukorana n'abandi imyitozo nka ekipe ntayo bakikorana. Ariko arahembwa. Ariko arahembwa. Ari guhembwa ni kimwe, ariko ubuzima Kandi bw'umukinnyi, ushobora no gusanga umukinnyi ni yarabigizemo ikibuga. uruhare. Umukinnyi we ni ikibuga. Gakwandi waravuga ati ahubwo banamwohereze mu bagore. Isuka ye ni iyo Interanya gukina. n'inshuti yanjye. Oya, isuka ye ni ugukina. Umva igitekerezo cya Gakwandi, waravuga ati bamwohereze ajye yitoreza mu bagore. Oya, we Isuka ye interanya ni n'inshuti ugukina. yanjye, habe habe. Isuka ye ni ugukina. Niba adakina, akaba adafite ibyangombwa byemerewe ko akina Rayon Sport, Ariko ahembwa. guhembwa ni kimwe n'icya kontara, ariko amananiza. Ari none se Mabure we yakwemeye akagaragariza iyo deal? Nyine arereka Rayon Sport ibibazo iri mu kumuteza. Oya, ahubwo we ari gukwepa Ahubwo kwerekana yuko ari Ferwafa, ekipi igiye kumuha akayabo. Nk'umukinnyi w'ikipe y'igihugu munakeneye. Yariya ya Kiyovu, ariko ndaba ndeba ko yari Ibyo kubanga ikipe y'igihugu ikeneye, ibyo bishyire ku ruhande, nabanza akemura ikibazo cya Rayon Sport. Agiretse kandi Rayon Sport igaragaza Ibya Rayon Sport ntawe upfa kubizi. Niyicare we yemera avuge ngo hari ekipi iri kunshaka igiye kumpa ibi. Ibya Rayon Sport ntawe upfa Dutandukane neza. kubizi. Ibya aya Kiyovu yarayariye, arayaheregeta. Aya Rayon ntabwo Arayaheza wagenda rwose. gutya. Umwaka arawuheza, ariko aya Rayon, none se umuntu ngo yiturikanye i deal, i deal y'amadinari? Rayon Sport niyo yamaze kubimenya, iravuga iti: "Urabeshyera ubusa, amadinari turayasangira." Turayasangira. Niwanga urapfapfana umwaka wose. Nayo ihita ipfa iyo deal. Niyo deal nayo ihita ipfa. Wakubise ubangura ukwerekana i deal. Mukagabana. Mukagabana, turatugabane, niwanga bimeneke. Ngo niyo mvugo bari gukoresha kwa Mabure. Ubwo rero bategereje umwanzuro uzava muri federasiyo, ko Rayon Sport yo yari yitabye kuwa kane.